muraho neza. Nanone kandi nongeye kubasuhuza aho muherereye hose mu mpande enye z'isi, by'umwihariko abari mu Rwanda, umujyi wa Kigali, Iburasirazuba, Iburengerabwaryo, Amajyepfo, Amajyaruguru, abaturanyi bacu ba Uganda, Kongo, Burundi ndetse n'ahandi. Turabizi ko mudukurikirana cyane. Iyi nzu rero ndi kubereka ni inzu iherereye Kicukiro, ni muri Niboyi. Iyi nzu ifite ibyumba bitatu, dushe na toilette buri cyumba, ifite sala manje, ifite aho bicara nyine muri salo, ikagira ibikoresho byose bisabwa kuri apartment. Ni ukuvuga ngo iyo uje ugafata inzu umunsi wose usangamo byose washaka ukitekera, mbese ni nko mu rugo. Reka tubyite nko mu rugo. Iyi nzu ifite parikingi nziza ku buryo waparikamo imodoka zirenze ebyiri. Ni inzu abakoze ubukwe batwikuriramo. Ni inzu ifatwa nka maison de passage mu bihe by'ubukwe. Ni inzu ifatwa nka appartement mu bihe bindi bisanzwe. Iyi nzu rero irishyuzwa amafaranga amadolari 100. Ubwo ni ukuvuga ngo tubwenekereje mu banyarwanda agera mu 180,000 by'amanyarwanda. Iyi nzu rero kugira ngo uyigereho cyangwa se kugira ngo uyibone, wahamagara 0788459930 cyangwa ugahamagara kuri 0788385555 kugira ngo ubone amakuru arambuye kuri iyi nzu. Bibutsa ko iyi cano yacu tugenda tubagezaho ibinyabiziga, amazu, ibibanza bigurishwa ndetse binakodeshwa, tutibagiwe ibikoresho bya elektronike ku bantu baba bashaka kubituma hanze. Turabafasha cyane mu buryo bwihuse, mutugane. Dukorera mu mujyi wa Gisenyi ndetse n'umujyi wa Kigali. Ku bindi bisobanuro mwahamagara za nimero twatanze mbere cyangwa mukareba muri description nimero dushyiramo, kugira ngo mugende muryoherwa na gahunda ndetse na serivisi duhereza abakiriya. Murakoze, mukomeze mugubwe neza. Nta muntu utakunda umukiriya, turabakunda, ni byiza.